Shalom, shalom, shalom. Igitondo cyiza, igitondo cy'umugisha, waramutse neza. Waramukanye amahoro y'Umwami Yesu Kristo. Nanjye muhoza ndashima Kristo ko Imana yongeye kuduha uyu munsi kugira ngo tuvuge amagambo yayo, tuvuge kwera kwayo no gukiranuka kwayo. Reka tubanze dusenge ubundi twumva amagambo Imana yatugeneye uyu munsi. Imana nziza, Imana ikiranuka, Imana ishoboye byose, Imana ivuga bikaba, yategeka bigakomera. Nguciriwe bugufi imbere y'amaso ya Mwami, ndakwinginze ngo aya magambo tugiye kwiga naba ari njye ahubwo data bari wowe wibwira ubwoko bwawe icyo wateguye ko bumva iki gitondo. Uyu muntu udasiba kugaragaza ko akurikira waramutse. Uyu munsi hari ijambo muteguriye Mwami, reka ufungure umutima we kuryakira. Ndakwambaje Kristo ngo uganze. Amen. Imana ishimwe cyane. Reka dusome ijambo ry'Imana dusanga mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Luka. Amen. Ubutumwa bwiza bwanditswe na Luka ni igice cya mbere cyangwa se Luke chapter 1. Haleluya, haleluya. Kadusome ijambo ry'Imana. Tugiye gusoma inkuru y'ivuka rya Yohana. Amen. Tugiye turaya kuri 5. Ku ngoma ya Herode umwami w'Yudaya hariho umutambyi witwaga Zakariya wo mu mudugudu wa Abiya, wari ufite umugore wo mu bakobwa ba Aroni witwaga Elizabeth. Bombi bari abakiranutsi imbere y'Imana, bagendera mu mategeko y'imihango y'umwami Imana, bose ari inyangamugayo. Ariko ntibagiraga umwana kuko Elizabeth yari ingumba, kandi bombi bari bagize mu zabukuru. Elizabeth yari ingumba. Nuko ubwo Zakariya yari agikora umurimo w'ubutambyi imbere y'Imana, kuko umugabane we utahiwe n'igihe, ubufindo buramufata nk'uko umugenzo w'abatambyi wari uri ngo ajye mu rusengero rw'Uwiteka kosa imibavu. Muri icyo gihe cyo koserezamo imibavu, rubanda rwasengeraga hanze, maze marayika w'umwami Imana amubonekera ahagaze iburyo bw'igicaniro cy'imibavu. Haleluya. Zakariya amubonye arikangagira ubwoba, ariko marayika aramubwira ati witinya Zakariya, kuko ibyo wasabye byumviswe. Umugore wawe Elizabeth azakubyarira umuhungu, uzamwite Yohana. Azakubera umunezero n'ibyishimo, kandi benshi bazanezerwa kuvuka kwe. Ku kantu kanote cyane, azakubera umunezero n'ibyishimo, kandi benshi bazanezerwa kuvuka kwe, kuko azaba mukuru imbere y'umwami Imana. Nazanywa vino cyangwa igisindisha cyose, kandi azuzuzwa mwuka wera uhereye akiva mu nda ya nyina. Amen. Benshi mu Bisiraheli azabahindura ku mwami Imana yabo, azagendera imbere yayo mu mwuka n'ububasha bya Eliya, asanganywe imitima ya base n'iy'abana. Ahangaha ubundi umugabo bita Zakariya na Elizabeth, ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo bari abakiranutsi, bari abantu b'inyangamugayo bubaha Imana, ariko bafite ikibazo cyo kubura umwana. Amen. Uyu munsi nkuzaniye ijambo rivuga ngo igihe cy'Imana nicyo kizima kuri wowe, cyangwa se God's timing is the perfect timing. Ndagira ngo mubwire ngo abantu tujya dutekereza, tukifuza, tukagambirira, ariko ibyo dushaka ntibigerweho. Amen. Suko Imana ibitakumvisha. Aba bantu, Zakariya yari umugaragu w'Imana ukomeye, Elizabeth yari umugaragu w'Imana ukomeye. Maybe nawe ikunyumva uri umukozi w'Imana ukomeye, ariko hari ikintu cyakugoye mu buzima bwawe, hari ikintu na kimwe wabuze mu buzima bwawe. Maybe wabuze umwana, warashatse ariko nta rubyaro ufite. Maybe uri umukobwa nturambagizwa kandi uri umukozi w'Imana. Maybe uri umusore, iterambere ryaranze, ugerageza ikintu cyose, urasenga amanywa n'ijoro, ariko ndagira ngo God's timing is the perfect time. Igihe Imana igiye kukugirira neza ntago yongeraho umubabaro, niko abantu bavuga, kandi ko ijambo ry'Imana rivuga ngo umugisha w'Imana nta mubabaro yongeraho. Umuntu bita Elizabeth yagiye kubyara, abyara umuhungu. Ijambo ry'Imana rivuga ngo there is no one who is greater than John in humankind, cyose nta numwe mu bafite umubiri wigize uruta Yohana, ngo yagendeye mu mbaraga zande za Eliya. Amen. Tugira ngo tegereza igihe cy'Imana. Maybe uyu munsi kubyara biri kwanga, ariko isengesho wasenze Imana irarizi. Tegereza igihe nyacyo kiraje, kandi igihe Imana igusubizanya ibintu bikwiriye. Amen. Igihe mama wa Samweli yari amaze atabyara, yagiye kubyara, abyara umuhanuzi wari usaba abahanuzi benshi, umuhanuzi utarigeze utakaza ijambo na rimwe. Buri muntu wese iyo habonetse kwihangana, ugategereza igihe cy'Imana, ukareka kwirwanirira, Imana yije iguha ibintu byiza kuruta ibyo watekereje. Ijambo ry'Imana ryarambwiye ngo Imana ibasha gukora ibirenze ibyo dutekereza. Sureba cya cyifuzo umaranye igihe, sureba cya kintu umaze igihe usengera, sureba cya kintu umaze igihe buri gihe wingingira, wazamutse imisozi itandukanye. Ndagira ngo mbwire ngo igihe cy'Imana nicyo gihe nyacyo, kandi Imana yije kugusubiza, igusubizanya ibyiza biruta ibyo wigize kwimagine.
si ujya utekereza akazi ukaba waragasengeye. Tegereza Imana izaguha akazi karenze uko watekereje, ukifuza umuryango, ukifuza gushakwa. ndagira mbwira ngo just wait for the God's timing. Icyo ngusaba, guma mu murongo w'Imana. Elizabeth na Zakariya nubwo batari bafite urubyaro bageze mu zabukuru, ntago bigize bincira inzira, yagumize kuba inyangamugayo. Baravuze ngo turi inyangamugayo, ariko Imana yagiye kubasubiza ibahereza umwana witwa Yohana. Amen. Ngo Yohana ngo yujujwe umwuka ngakiri mu nda ya nyina, nagatangaza. Amen. Ibintu by'Imana wowe gusa bitegereze, wigira ubwoba, witerwa ubwoba n'ibyo ubona. Twabonye ibintu byinshi. Amen. Iyo buri gihe utegereje igihe cy'Imana nyacyo, ibintu birasohoka neza, bigenda neza. Amen. Bigenda neza. Ikibazo abakristo kwihangana birabananiye, bakicira inzira. Umugabo akaba abizi ko we n'umugore we batari kubyara, akajya gushugurika akana hanze. Ariko ndagira mbwire ngo Imana niba yaravuze ngo uriya mugore mu bana niwe uzakuviramo imbuto z'umugisha, nushaka ujye hehe. Amen. Ishmayeli kuvuka kwiwe ntago byatumye yitwa Isiraheli. Isiraheli yaha. Amen. Ishmayeli kuvuka kwe, mbisubiyemo, ntago byavuze ko avutse nk'uko Imana yabishakaga. Amen. Muri Bible Ishmayeli arangirana na Ishmayeli, ariko tubona umuntu bita Isaac. Isaac abyara Yakobo. Yakobo ahinduka imiryango 12. Imiryango 12 tuza kubonamo igisekuru cya Yesu. Tegereza igihe cy'Imana. Abraham na Sara bagize intege nke, bicira inzira, babyara Ishmayeli. Ariko Imana iravuze ngo navuze ko Sara uriya. Imana iravuga ngo uriya mugore wawe niwe muzabyarana, uriya mugabo wawe niwe muzabyarana. Niba muri abakozi b'Imana, muvumuriye, mwizere Imana, mwiringire Imana. Igihe cy'Imana nicyo gikwiriye. Nukuri ndagira mbwire ngo Elizabeth yabyaye Yohana amaze igihe atabyara. Ijambo ry'Imana ritwereka ko umugabo marayika yarabimubwiye, abwira Zakariya. Zakariya bitewe n'ukuntu yari amaze kuremererwa aravuga ngo ibyo bintu bishoboka bite? Ndashaje. Uretse no kuba nshaje, noneho ibikabije wenda ndabyumva. Umugabo imyaka yose ashobora kubyara, ariko ndi umukiranutsi w'Imana, sinshobora guca inyuma umugore wanjye, kandi umugore wanjye arakuze, yaracuze. Ariko Imana yo mu ijuru iravuga ati kubera uhakanye ibyo mvuze nkabivuga ndi Gabriel, marayika uhora imbere y'Imana, ururimi rwawe guhera ubu ngubu rugobye, ariko iby'Imana yavuze izabisohora. Ndagira mbwire ngo guma mu nzira yo gukiranuka, ugume mu nzira yo kwizera. Icyo Imana yavuze izagisohoza. Wowe wikwirwanirira. Imana ifite amaboko yayo, ntabwo ikeneye uyirwanirira. Ifite imbaraga zayo, ntabwo ikeneye abazirwanirira. Imana ifite ubushobozi bw'abana bavuka bose. Rero ntabwo Imana yakwima umwana. Amen. Ahubwo irashaka kugutegurira umwana uzabera umugisha isi, umwana uzabera umugisha igihugu. Atari wa mwana uziba ibigori byo muri karitsiye, atari wa mwana uzajya buri gihe ujyana iwawa, ahubwo irashaka kuguhoza amarira, koko ikaguhoza amarira yaguhojeje. Amen. Imana iguha umugisha. Ndagira mubwire ngo Elizabeth yategereje igihe cy'Imana, ahabwa Yohana. Nawe tegereza igihe cy'Imana, urabona umugisha wawe. Gira kwizera, kumura umukiranutsi. Reka dusenge. Imana nziza, Imana ikiranuka, Imana ishoboye byose. Yesu, urakoze kubw'ijambo ryawe, urakoze kubw'amagambo yawe akomeye. Ndakwinginze ngo duhe gukomeza kandi dutegereze igihe cyawe. Data, icyo watuvuzeho nicyo gikwiriye, icyo watuvuzeho nicyo gifite agaciro. Ndakwereka uyu muvandimwe Data, hari ibintu byinshi wamuvuzeho. Reka umucire inzira, umwambike imbaraga, ubisohoze kuko ari byiza. Umugirire neza uyu munsi wose, ubane nawe, umwiyereke Data, abone mu maso hawe, abone gukiranuka kwawe. Umusabira umugisha uhabwe mu kazi kabo, uhiriwe mu masomo yatsinde. Data, ubuzima bwose abayemo umugirire neza, wambike favor na grace zawe Yesu. Amen. Ushaka kwakira umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe, wasubiramo ano magambo. Umwami Yesu, cishijwe bugufi imbere y'amaso yawe, amagambo yankoze ku mutima. Ndagusabye Yesu Kristo kugira ngo umbere umwami n'umukiza w'ubugingo bwanjye. Mbonye yuko abategereza igihe cyawe aribo bari bafite umugisha. Rero Data, nanjye ndakwinginze ngo umbere umwami n'umukiza, utwara ubuzima n'ubugingo bwanjye, kugira ngo negereze igihe cyo kuzaza uje gufata itorero, nanjye nzamurikirwa imbere ya Data. Amen. Imana iguhe umugisha, Imana ikomeze ikunezeze. Imana yo mu ijuru iragukunda cyane kandi yiteguye kukugirira neza. God's timing is the perfect one, cyangwa se igihe cy'Imana nicyo gihe gikwiriye. Iguha ibikwiriye mu gihe gikwiriye. We just wait, focus on him, nurangiza komeza ukiranuke. Shalom shalom, nahejo mu gitondo, gubwa neza.